dukoresha imbuto nibyo twakoze tubona abantu benshi nibyo twakoze tubona ugasanga mvange ya kofi yacu tuyivange n'amazi ashyushye tubikoroga urabona ko kafe ntago ibinoze neza turabikoroga tubigire amazi rero murabona rwa ruvange rwacu ukuntu rwabaye nka cream cyangwa nka creme nyine urakubita pe urakubita nturambirwe urabimitsa byibuze nk'iminota itanu cyangwa itandatu kugira ngo uze kuza kubona ino resita nyine imeze nka creme urabibona noneho kuku muraho mumeze neza ndizera ko muherereye mwese mumeze neza ubuzima bukomeje kubaryohera mbahaye ikaze kuri All Love Sauda mbere na mbere reka mbanze nsuze abayisilamu n'abayisilamukazi aho muherereye mwese assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mpita mbabwira ngo Ramadan Karim ndizera ko igisibo cyanyu gikomeje kubagendekera neza mwiyegereza Allah ubusabe bwacu dukomeza kubusaba inshuro nyinshi kandi ndizera ntashidikanya ko iki gisibo kizaba imbarutso y'impinduka muri twebwe y'ibyiza dukomeje gukora ibyiza muri sosiyete aho turi aho tuba aho duherereye dukomeje kubigenza neza njye rero niba uri mushya hano nitwa Sauda nk'uko nababwiye iyi ni shene dukora ibintu bitandukanye uyu munsi rero kuko turi mu gisibo twese tunyarukira mu gikoni nk'uko mwabibonye twaje mu gikoni ariko ntabwo tuje guteka ibintu by'ibiryo ibiryo bisanzwe uyu munsi ndashaka ko dukora dessert ni ifunguro rifatwa nyuma y'ibiryo bisanzwe ibiryo bya biti turya umuceri ibitoki ibiki ibyo ngibyo rero iyo nyuma yabyo dufata dessert njyewe personnellement dessert ni iryo funguro rya mbere nkunda bishoboka nawe ibyo byonyine ariko nyine ubundi bakubwira ko ubanza ukarya stata cyangwa aperitif ugafata ifunguro risanzwe ubundi ugashyiraho dessert uyu munsi rero niyo mpamvu naje ngo dukorane dessert rero twebwe tumenyereye ko akenshi dukoresha imbuto nibyo twakoze tubona abantu benshi nibyo twakoze tubona ugasanga ni imbuto badukatiye nyine ngo turabikora nka dessert ariko abahanga bavuga ko buriya imbuto zonyine si dessert ndetse uramutse wongeyemo ibindi bintu simbisobanukiwe neza ariko nzi ko ibyo nabashije gusoma n'abahanga mu by'imirire bavuga ko imbuto ubundi zifatwa mbere kugira ngo zibanze zidigeste nyine zise nk'izoza mu nda zibe zitegura rya funguro rindi riri buze nyuma yabyo uyu munsi rero niyo mpamvu nshaka ko dukora dessert turi bukore iminota ntishobokera turakora ubwoko bubiri ariko nitanshobokera turagabanyamo kabiri dukore imwe indi tuzayikora ubutaha niyo mpamvu urabona ko mfite ibintu ngiye gukoresha hano kambanze mbibasobanurire dessert y'uyu munsi turakoresha kafe ni ushatse wahita coffee pudding cyangwa se ukayita dessert ya kafe nyine turakoresha kafe aga kafe ngenda gakunda personnellement kuko karahumura ni keza ku nyinshi nayo ntabwo ari nziza nyinshi ibiyobyabwenge turakoresha amazi ashyushye dufite amazi ashyushye dukoreshe isukari dukoreshe amata uyu munsi nifuje gukoresha aya ngaya dukoresha hano harimo biswi turakoresha biswi izi ni petit beurre imisozi irimo hano nuko igikarito nakikuyeho dukoreshe ifarini aya ni amazi akonje aka nako turi buvangiremo turavangiramo hano n'isafuriya turi buze kubitekeramo ubu noneho ikintu cya mbere nako turi bwarurireho dessert yacu ko turagakenera bwa nyuma nshatse naba ngashyize ku ruhande ikintu cya mbere tugiye gukora turabanza tuvange ya kofi yacu tuyivange n'amazi ashyushye tubikoroga urabona ko kafe ntago ibinoze neza turabikoroga tubigire amazi
ushyiremo amazi ashyushye. Ikintu ndi bukore ndabikoroga bimere nk'amazi. Twa tubumbe twa kafe tuvemo dushire. Bimere nka kafe umuntu agiye kunywa. Byabaye amazi byamaze kwivanga neza. Iyi turayishyira ku ruhande. Noneho turafata ya safuriya yacu turi butekeremo, dushyiremo amata. Safuriya turi buze gukuramo ya desert yacu turashyiramo amata. Ukoresha amata bitewe n'iyo ushaka, niyo ushaka kuza gutegura. Dushyiremo isukari. Turashyiramo isukari. Ngiye kubishyira ku muriro bibanze bibiri, isukari n'amata bibirane. Sinashyizeho ku muriro ya mata avanze n'isukari, ngiye kongeramo cornflour cyangwa maizeri, ni ifarini y'ibigori. Narinzi bagiye binjabutse ibigori, ndashyiramo gakeya n'ubundi mbivange neza n'umutozo. Twabivanze neza byabaye nk'igikoma. Turahita twongeramo rwa ruvange rwa kafe n'amazi, tubyongeremo muri ya mata yacu avanze n'ifarini n'isukari. Bigomba kuba bivanze neza nta biheri birimo. Noneho rwa ruvange nyine rwamaze kuba uruvange, imvange susuma zivanze neza, turazimya tubireke iminota 10 bibanze bihore. Rwa ruvange rwacu nirumara guhora ndabereka ikindi turi gukurikizaho. Ubu noneho ya minota yashize byahoze nyine, tugiye kubishyira muri ka kantu kacu turi buze kwaruriramo desiya yacu. Ushyiramo
katameneka nakubita kugira ngo bijyemo neza kubera ko gahita kameneka amute gahu abibona noneho turashyiraho ya biswi nababwiye tubuze gukoresha ibite twiterekaho hejuru biswi ushatse wadukataho wakata dutoya nyine ugaterekaho hejuru si ngombwa nyinshi kamwe cyangwa tubiri turahagije ubu ibi tugiye kuba tubishyize ku ruhande noneho dukore ibyo gushyiraho hejuru ubu noneho tugiye kongera dukoresha ikawa turakoresha na mikseri noneho tuvanga turongera dukoreshe ya kafe yacu aka niko ndi buvangiremo mfasha akazamuye kugira ngo mbashe kuvanga neza na mixer n'amazi ashyushye dukoresha amazi ashyushye nanone isukari isukari biterwa n'urugero nyine rw'ikunda n'ibyo uri bukore uko bingana tuvange neza turavanga tubanze tuvangishe ni kugira ngo isukari n'ikawa n'amazi byivange ubundi tubone gukoresha mixer yacu urakubita nturambirwe urabimitsa byibuze nk'iminota itanu cyangwa itandatu kugira ngo uze kuza kubona ino resita nyine bimeze nka creme urabibona noneho udafite mixer ushobora gukoresha umutozo wa wundi twavangishije hariya gusa biragusaba kuba waripe kugira ngo ubikubite ubikubite bizarangire bimeze gutya ni imbaraga nyinshi cyane ariko udafite mixer ushobora kukifashisha nyine ugakubita noneho turabifata tubishyire hejuru ya za biswi za biswi twe twashyizemo hano tubishyire hejuru gutya tuvange neza ubu gutya deseri yacu iba ibaye ariko kugira ngo bize kudutera peti reka mbere kuko dushobora gukora nk'akadekorasiyo kugira ngo bize kuryoha biryohere ijisho biryohere no mu kanwa noneho kugira ngo dukore ka kadekorasiyo kacu turifashisha ishashi dukoreshe ishashi dushyiremo ya mixture yacu ya kafe aka twashyize hejuru nyine niko tugiye gushyiramo hano noneho mbere kuko turi buze kuyikora ntabwo dukeneye nyinshi nakataho akantu gato gato pe banza nka sapine ariko pe nta kibazo accident
gukoresha n'akabiswi hejuru duterekeho ibi byo wabikora uko ubyumva nawe uko ubyumva uko wumva ushaka kubidekora deseri yawe noneho ndaza gukoresha kano na raspberry flavored ushobora kunyanyagizaho hejuru no muri fuyi kwa kundi ukora nka salade ya fuyi cyangwa tejuwane ushatse ushyiramo ukanyanyagizaho nta kintu kwangiza turashyiraho kugira ngo kadufashe mu kuryoherwa seri yacu rero murayibona ko yarangiye utuntu n'utubiswi nashyize wowe wadushyira mu buryo bwose ushaka kugira ngo tudekore bitewe na guru yawe njyewe uyu munsi nahisemo kuyidekora gutya ntabwo twita twiserefu imeze uku nguku tujya kuyishyira muri firigo nka nyuma y'isaha iba yakonje neza noneho zizafatanye bya bindi byose twashyizemo nibwo ushobora kuyiserefa nka nyuma y'isaha cyangwa amasaha abiri iba imeze neza cyane gusa ndababwiye ngo iyi deseri iraryoshye pe nubwo ntayiguse ntabwo ndi bubumvire uyu munsi kubera ko murabizi nyine turi mu gisibo ariko ndayizi kuko njya nyikoresha njya nyirya iraryoha pe iraryoha nuyitekera abashyitsi bazataha bakwirahira tuve kuri deseri z'imbuto tuzajya tuzirya mbere reka tuyishyira muri firigo rero ubwo n'ubundi ni gutya imeze ndongera mbereke nyuma ariko nta kiba cyahindutse usibye ku ubu tujya kwishyira muri firigo isaha imwe cyangwa amasaha abiri iravamo imeze neza cyane mu gihe rero ya deseri yacu ikiri gukonja muri firigo tugiye gukora iya kabiri yo ntabwo turi gukoresha ibintu byinshi turakoresha za biswi n'isukari n'igi n'amata nibyo tugiye gukoresha na blenda ntabwo biri gutusaba ibintu byinshi n'aka ngaka aka ni baking pan twa tuntu bakoreramo amagato babekingiramo ni nk'agasafuriya nyine niko turi buze gukoresha nako ikintu tugiye gukora turashyira biswi zacu muri blender dukoresha biswi bitewe na desert n'abantu ugiye kwakira cyangwa ugiye gukorera iyo desert kuko ntabifite abantu benshi ngo ubikorere ntabikoreshe zirahagije dushyiremo igi turavanamo igi muri za biswi tuvangemo n'isukari shyiramo n'isukari kubera ko biswi ziba zirimo isukari ntabwo ari ngombwa gukoresha isukari nyinshi noneho turashyiramo n'aka sitire vanire ufite ya vanire ya iri likide vanire esense niyo wakoresha nkuko ngiye ngiye kuyikoresha nsanga yashize nifashishaga sitire vanire ntacyo bitwaye nako gusa kariya ko gahumura neza kamura neza cyane kurusha sitire vanire ariko reka nkoresheye ntacyo bitwaye rero tuyishyiremo ntabwo turi gushyiramo nyinshi kubera ko ibisukari byaba bibaye byinshi cyane dushyiremo n'amata ikintu uri gukora ubundi ibi blendingi
kubimeze twamaze kubivanga noneho ibitura tubishyize ku ruhande ikintu tugiye gukora turashyiramo isukari muri ya baking pan yacu noneho isukari tuyikarange kuko ahangaha ariho nshaka kuza kwifashisha niko ndi bukoreshe kano umushongi w'isukari twawushyizemo muri ya baking pan twayikaranze isukari nyine iba umushongi tuyishyiramo hano noneho tugiye gushyiramo rwa ruvange rwacu rwa biswi n'amagi bya bindi twavanze turabishyiramo hano noneho ntabwo turi bukoreshe ifuru twebwe uyu munsi ikintu ngiye gukora ndafata amazi nyashyire mu isafuriya aha turabipfundikira ibi ngibi turabipfundikira noneho nterekemo hariya ndereke turaterekamo mu mazi isafuriya irimo amazi dutekamo ubundi dupfundikire amazi arabira ndaza kuberekana uko biri buze kuba bimeze ya desert yacu rero yabarangiye twayitetse ushyiraho umwanya urabicanira umwanya pe nk'isaha noneho tugiye kuyarura kugira ngo umenye ko yahiye ufata agakirida ugashyiramo noneho kakaza iyo kaje kumutse ubwo iba yahiye neza ubu icyo tugiye gukora tugiye kuyarura izo tohanje nyine kugira ngo isahani yacu tuze kuyipresenta isa neza ngiye kugerageza nshaka ukundi kuntu ndi bukadekore kugira ngo kaze kuza gasa neza upresenta isahani nyine isa neza ku meza ubu nashyize ya sukari ka gasukari kariho hano hejuru kuko iyi ni ya sukari twashongesheje niko nshyize mu gashashi kugira ngo ndebe uko nza kubishushanya aha wabikora bitewe n'uko ubyumva nyine bitewe tugende dushyiraho ku isahani deseri yacu rero ni iyi ngiyi murayibona irahumura kandi uko ihumura ni nako iryoshye ndabyizeye kuko nsanzwe nyirya
ndayizi gusa nimujya kuyikora isukari muzayishirize cyane kurana ko isukari hano isa nk'iyashiririyemo niyo mpamvu byaba mukara cyane ariko nta kintu bihindura n'ubundi mwebwe ntimuzayishirize muzacungane nayo ubundi muzambwira uko byagenze ndabashimiye cyane rero mwe twabari muri iki kiganiro cyacu niba mwakunze ikiganiro cyo guteka mubwire muri comment mumpe feedback nzabakorera nzabatekera n'ibindi murakoze rero mugira umunsi mwiza Imana ibarinde.